Ni abajiya bafite imyaka 16 kugeza ku myaka 21, nabo rero bagiye guha ikaze korali ihuje izina n'urugaga rwabo. Iminota mike cyane rwose, hanyuma twakire Pathfinders. Bafite byinshi bitoje, bafite byinshi bize. Aha mubaha amashyi kuri aka gashya, bafite udushya twinshi. Kunezererwa muri Kristo, kwishimira mu Mana. Mwabaha amashyi, mubaha amashyi rwose, mubaha amashyi, babikora neza kandi kuri gahunda nziza cyane. Bafite ukuntu babikora ukagira ngo rwose buri wese ari gukora ibye, kandi ariko babyitoje mu buhanga bukomeye cyane. Uyu mwanya kwari ngo kudusogongeza. Ambassadors murakoze cyane, turabashimiye, mubaha amashyi menshi yo kubereka ko tubishimiye. Ahasigaye twakire Pathfinders. Ni ukunyuzaho gusa kuko dutegereje korali niyo twatumiriye uyu mwanya, abandi ni nko kuyisasira kugira ngo abantu bose babe biteguye ibyiza. Ahasigaye ni musezere rwose, murakoze cyane, musezere, musezere, mukomeze. Nguko uko basezera rwose, nguko uko basezera. Babasezeye, babasezeye. Pathfinders mwitegure mutambuke. Aha, aho, aho sha, aho. Nguko uko abakobwa bacu.